Wa mudamu we. Ikintu uretse noneho ko weguye n'amagufuri mayi. Umva wewe. Ariyanga atanyinjirira. Sinagusaba imbabazi kenshi mwana, nshaka kugira ngo tugende umpereze ibintu byanjye. Nta bintu byawe mfite. Urabima cyangwa ntabwo ubima? Ntabyo ngwa, nta bintu byawe mfite. Ariko Nta bintu byawe. Ushobora kumpereza ibintu byawe. Mbabwire. Ushobora kubimpa. Papa, ibintu byo Cyangwa kurwana ntabwo umva, papa, ibintu byo kurwana. Uyu mugore nta Umva nyine mubwire, papa, umva mubwire, nk'uko twaganiraga neza, mureke tuganire neza twumva ikibazo None se kiri ari kubura iki? tugikemure kumujyana papa. None se None se tujye mu rugo rero. Mu rugo se ndetse uramu ako se Ntabwo ndi bugende, ntabwo turi Ase bugende. papa, unywa agasembuye? Murumuna wawe ushaka kuzamungerekaho. None se Ibintu ni nimubana n'ubwa Simba yarabasanganye kugira ngo sabe n'imbabazi. Barabizi ko mubana, ntabwo mwiyunge. nabyemera gusubirana nawe. Basigaye babana. Barabana. Bivuze ngo wari utunze abagore be babiri mu nzu imwe. Reka, ntabwo bibaho. Uriya musaza ntabwo yoroshye. Ntubyemere. None se ngiye ikibazo ndi kwibaza, uri kumubwira ngo mugende, uri kumubwira ngo mujye he? None abaturanyi buraya babashinza mwembi barababeshyera? None se hari na kamera bigeze bashyiraho ku buryo wenda byaba bigaragara ko wenda ibyo bintu naba mbirimo, banshinje ikaza ikabinyereka? Ntabwo se ubwo wajya gusambana abantu bakaza bakagufata video koko, uretse kugora abantu? Ni uko avuga ibitariho. Biriho byamenyekana ko nta. Yes, nanjye kwe ikaze bakunzi bacu mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Ni Smart Buy nk'ibisanzwe, ni muri ya gahunda yo kugenda nsura ibiturage bigiye bitandukanye, ariko nanone karitsiye najemo n'ubundi, hari inkuru mwigeze kubona y'umudamu, oh, wari uri kurwa n'umugabo amushinja ko yamuca inyuma kuri murumuna we. Iyo nkuru rero abenshi basigaye wenda bibaza ati: "Se byarangiye gute?" Niyo mpamvu rero nafashe urugendo nkaba nagaruka nkamenya ngo bimeze biti. Nageze aho bari batuye, ku bw'umwaka abaturanyi bambwira ko ngo baje gutandukana, ariko bandangira aho umudamu asigaye aba. Ngewe buriya nimba nangiye inkuru, nkagira ibyo mbona, ndavuga ni reka njye kureba ese byarangiye gute, kugira ngo n'abantu bacu mube mwagira gute, mwasobanukirwa. Utarakanda subscribe, nyamuneka kanda subscribe kugira ngo tukomeze tubane mu biganiro bitandukanye. Mukande like, muduhe n'ibitekerezo, mutubwire ese ubutaha murashaka ko tuzasura abande, murifuza ko tuzaza hehe. Uturere tw'igihugu twose turabasura, muri gahunda zigiye zitandukanye tuba turagiye twiyemeza. Mujye no kuri Souvenir na Fani TV, ubundi naho muri mwaka na subscribe, mwazi ko naho amakuru yanjye cyangwa se y'umudamu wanjye yose ariho aba aherereye. Ndetse gutinda rero cyangwa se natinze mu magambo, oh, nari mbabwiye ko naperereje menya aho umudamu wa mugabo batuye. Sinzi amazina yabo, ntabwo byankundiye kubera ko byabaye imirwano twitara, kuko bari batangiye kwangiza ibikoresho cyane ko n'indi mikoro yo banayisigaranye, ariko wenda byo nari kuko nabajije abaturanyi bambwira ko umugabo yarakaye akayihondanya. Ni urumva rero ni ibibazo tugenda duhura nabyo mu kazi, ariko byose tubikora kubera mwebwe. Natinze rero namaze kuba namenya, cyangwa se banungiye urutoki aho wa mudamu asigaye atuye. Sindamenya ngo yitwa nde, wenda ninzo kubyibuka cyangwa se wenda akabyemera, ndaza kumubaza amazina ye kugira ngo dukomeze kugenda dusobanukirwa neza cyane. Twende cameraman, twende. Bamaze kuba nababona, gusa Imana ifashe uyu munsi bize kugenda neza, kubera ko mwarabibonye mu ngo tumaze iminsi twagezeho, yaba izaba makanika, yaba izaba zawadi, yaba izaba ahandi hose, ntabwo akenshi bikunze kurangira neza, ariko kubera gukunda umurimo ni vuba. Kuzanga nabonye uzamitana mitamo tugasubira. Umva rero, iyo wa mugore we nshaka kubaza ibintu bansahuye ahantu biri. Ntabyo Abantu nagusahuye. muraho se? Mukomeye? Muraho. Neze ko umusa uranyibuka se? Ndi kukwibuka hashize iminsi ariko. Hano niho musigaye mwibera? Ni aho ngaho. Uyu mugore ni aha ngaha abana, njye kumubaza ibintu byanjye yanyibye ahantu yabishyize. Hano usigaye wowe? Ahangaha nibere nabonye umugabo Nawe umbwire. azamitana musigera urugo rwe. Kubera iki se njye kukubaza ibintu byanjye biba hano? Urabimpa cyangwa ntabwo ubimpa? Uracyarakaye se papa? Cyane, niko nikubaza, yaransahuye umugore cyane rwose. Yaragusahuye? Yaransahuye, aza hano ata urugo. Icyo kintu namubazaho n'ibintu byanjye ahantu byagiye gusa. Abana se bo bari he? Ewe, abana bo baba bibereye mu rugo, ariko umugore niwe yarananiwe. Abana narabazanye bari iwanjye. Nabonye kugira ngo nzicare n'uyu mugabo n'ibyo navuga namusahuye, nabonye abana banjye bazicwa n'inzara, nzana n'utuntu dukeya kugira ngo abana banjye babeho, musigira inzu yiwe na wa murumuna wanjye bavugaga. Umva rero. Nese papa, wowe byo niki katuye hano? Njyewe ni abantu nakoreye ukoresha amakuru nza kubimenya. Uri kubona ko nawe no kuza mvuye no mu kazi ndi kwirukanka njye kureba uyu mugore wanjye ahantu yari ari. None ashobora kunyereka aho ibintu yabishyize? Ariko se ibyo bintu yatwaye ni ibiki n'ibiki kujya ubona n'abantu Ni ibintu byo mu rugo byose, ibintu by'ibikoresho byo mu rugo byose. Nta kintu yansigiye. Ibicuruzwa byose n'amafaranga byose byose yarabijyanye. Ubu nta kintu ndiho, nta kintu nza murumuna we. Ibyo ari kuvuga ni waramusahuye. Ibintu avuga ntabwo ari byinshi nasahuye, nazanye dukeya. Nawe umusigiye Urabona ibindi. mfite abana babiri, ntabwo nabasha kubahera njyenyine. Ese kuki utabamusigiye nimba ari bakuru, nka papa akabita? Murumuna wanjye nabonye yambera umugome nk'umuntu wanciye inyuma, nabana yanyicira abana ndabagendana. Hari abantu benshi muri commentaire bagiye bavuga ati uriya mudamu nawe yigize sibindeba, bakomoza yuko wenda wavuze ko ngo atari ubwa mbere byari bibaye, bakavuga ati se kuki byabaga wari umudamu cyangwa se murumuna we akamugumisha aho ngaho, kuki Urumva utamufata ikibazo? umuhereza iwanyu, kuki Yewe wakomeje kumuzana cyangwa kumureka akaguma mu rugo kandi ubizi ko agusenyera? Impamvu namwirukanye, nanze kwitiranya n'umuryango wanjye. Umugabo nawe ankumakuma ngo ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Ku nshuro ya nyuma rero nibwo nahageze nivire ku kaduka ku muhanda ahantu ncuruza, nsanga bari kumwe noneho byanyabyo. Ndangije rero turongera duserera ubwa Nyuma ya kabiri. cya gihe se? Nyuma ya cya gihe nabwo byarabaye. Muze ko ukunda Bimaze kuba bwomba mbasiga iwe. kuko ukunda bwomba cyane ni ukuri Njyewe kandi uri mukuru rwose ubona nta bintu twigeze tunakora, nta nubwo yigeze anabibona ngo binabe. Wigeze ubibona usanga ndyamanye nawe? Vugisha ukuri bihagarare. Njyewe narabibonye. Wahatiye twataha mu rugo wa Cya mugore. gihe nanjye Narabibonye nasanze nyine. ibintu nk'ubukoresho bwitwa ukundi kuntu. Biriya abana uzi ko bahora babikina mu mipira, barabifata abana bakata aho ngaho bari kumwe nabyo Ko nta byinshi cyane. mupira twahasanze, twahasanga Fredan. Nta mupira mwahasanze birumvikana, ariko biriya ni iby'abana baba bafite buri gihe cyose. Biriya abana banyangiza mu nzu hose hirya no hino, ntibarakangara kuko ntinabibabuza. Sinaryama nawe wa mugore, uremera ko dutaha mu rugo cyangwa Ntabwo ukansubiza n'ibintu byawe ntabwo tugasubira mu rugo? nataha ariko nugiye kunyicira iwawe. Muri make wowe urashaka ko musubirana mu rugo? Uri kubyemera? Ukajya umuca inyuma ariko mubana. Uyu mugore ntabwo mucana inyuma rwose. Mwa bantu Ntabwo bakunzi ba Nowa. wabyemeye. Ntabwo muca inyuma, ahangaha guhaba hano hakumariye. Nabyemere njye mwifata Umva, inshuro hano 3. hakumariye icyo, hano hakumariye icyo. Famille yanyu irabi. Ibi ngibi kuba hano Ndaza no kumusengera Yasabye no noneho. kunsenyera urugo kandi nabwo nzarugungemo wada n'ubwenge. tugataha se. Ntabwo nabyemera, aho nagiye aranshimishije. Mbese Nzaba n'abana ahantu bawe. naho Babarira wishyura dutahe. cyangwa washatse undi mugabo Babarira ubundi dutahe ngo usabye imbabazi. Ntabwo nashatse, ngewe ahangaha ndahishyura ndakodesha. Niho Usabye nibera. imbabazi, mbabazi dutahe tujye mu rugo. Naza nguhaye keretse nsanze ari we bivuyeho, ukirukana uriya murumuna wanjye akaba ari we uva iwanjye. Ni wowe mugore wanjye, ninzi nta wundi vo dutahe. Kuki Ariko se nshima nimba umugabo n'umugore yemera wawe? gutaha, Wada tugataha nimba mu rugo. yemera ko kugucyura, Ko mu rugo ari amahoro. Kuki uri kubyanga? Ntabwo nabyemera, ndabizi n'ubundi yashatse ambwira ko ari njyewe nawe atazanshikorera. Ari ugucuza ndacuza no mu murima, dore n'utwaka turahari. None se. Njyewe watwihingiye. None se Wada tugataha. Ese ikibazo mfite, wumva ko uzaba ubuhe buzima nta mutwaro ufite we mufatanya n'abo bana n'iki? Nanjye nibindambira nzashaka undi mugabo, ejo nzaba njyenyine. Umukunda wa mudamu, waza Wowe tugataha. ntabwo uramuca inyuma na rimwe? Reka reka reka, ntabwo njya mbishobora. Wabikoze gake gusa. Ubwo se uciye inyuma Nabikoranye we? n'umugabo wanjye Ewe, gusa. mutarabana nibwo wabikoze? Oya, Ubwo ukunyumvira? ntabwo nigeze mbikora. Yewe nagumanye n'ababyeyi banjye ntegereza umugabo uzankura mu rugo. Ntabwo urabikora na rimwe? Ntabwo ndabikora. Ko ari bamwe mu baturage cyangwa se mu baturanyi banyu twaganiriye mbere yaho bakanga ati ruriya rugo ruhoramo amakimbirane, ati rwose, ati nta mugore nta mugabo bose kimwe. Njyewe impamvu Barakubeshyera. urugo ruhoramo amakimbirane, njye barambeshyera pe. Kugira amakimbirane aje vuba wa murumuna wanjye aje kunsorera. Nta yandi makimbirane tugira n'umugabo wanjye. Ese nimba ikibazo ari uwo mwana cyangwa murumuna wawe, kuki atasubirayo ahubwo wowe ugakomeza kubaka urugo rwawe? Nimba abantu umwana mukuru afite imyaka ingahe? Afite imyaka 10. Uwa kabiri? Afite 6. Urumva abo bana ni n'abakuru, bageze mu gihe cyo kwiga, nta ahubwo mwari gusigarana mu rugo, ahubwo uwo uteza ibibazo agasubira iwabo, nimba koko mbere yaho se byabagaho byibura yajyaga Mbere guca inyuma? yaho yarazaga akansura nka murumuna wanjye nkamwakira agaca agataha. Hanyuma nyine Uyu umugabo wawe yari izindi ngeso. Akamuherekeza nkajya kubona ngo naje nijoro, nkagira ngo Akurumva ni wenda ugukeka. ahandi hantu aba yaciye. Nyuma rero nza kubyibonera gutya, ntabwo njye nasubira mu rugo. Namwe nk'abanyamakuru muri kubibona uyu mudamu pe, ibyo ababwira byose muri kumva inshingano ze ari kwerekeza. Werekeza umuntu ukamujyana ntabwo ari ikibazo, yego. Nawe wa mudamu we werekeza umuntu kugira ngo nkuvugisha. Babara dutahe tujye mu rugo, uriya mukobwa arataha Ariko se asubira papa, iwanyu, hari tubwizanye ikibazo? ukuri, sibyo? Akujye mu rugo. Papa, tubwizanye ukuri, urumva? Ehe. Dore uri na mukuru, nimba ufite n'umwana w'imyaka 10, urumva uri mukuru pe, sibyo? Niba umugore agushinza kumuca inyuma. Kandi ntabwo umuntu yakwifata ngo ave mu rugo ibyo bintu atabibonye. Umugore wawe wamuburanye iki cyangwa umushinze iki? Nta kintu nigeze muburana na kimwe. Ahubwo ni uko akeka ibintu Muri make ni bitariho. ingeso yawe. Ni uko akeka ibintu bitariho. Ikintu uretse noneho ko weguye n'amagufuri mayi. Umva wewe. Yanga atanyinjirira Sinari mu gusaba imbabazi kenshi mwana. Nshaka kugira ngo tugende umpereze ibintu byanjye. Nta bintu byawe mfite. Urabima cyangwa ntabwo ubima? Ntabyo ngwa, nta bintu byawe mfite. Ariko Nta bintu byawe mfite. Ushobora kumpereza ibintu byawe. Ariko mbabwire, umva, Ushobora papa, kubimpa. Papa, ibintu byo Cyangwa kurwana, ntabwo umva, papa, ibintu byo kurwana, Uyu mugore umva, ntampereza umva nyine mubwire, papa, umva mubwire, nk'uko twaganiraga neza, mureke tuganire neza, twumva aho ikibazo None se kiri, ari kuburikira? tugikemure Ushobora kuza cyangwa tukagenda se? tubagire n'inama. Ese ko kurwana niwo muti w'ikibazo? Naze tugende rero. Naguha Mujye amahoro hese. mu rugo rwawe, ndi bugende. Nimba adashaka kubana nawe, urajya mubane ku ngufu. Umva tugende. Ujye kumpa ibintu byanjye. None Umva se rero nkakwereka. Mayi, madata. Ntabwo nabyemera ko wangira no mu nzira. Papa, umva ikintu nkubuze, sinshaka Nampereza ibintu byanjye. Ibintu ni icyo bibiri. nashaka, ntabwo nshaka kumurwana pe, mumfashe ibi bintu, Ntabwo ndi mumbabarire ibi Hereza, mpigira vuba Papa, vuba. ubu urashaka kujya muri gereza ungana uko nguko? Ntanajyamo. Urasazira muri gereza kandi nawe ushaka kuba uri umunyamahane. Nese utashaka kumpa ibintu byanjye ngo tugende. Ugamije iki? Kuko njye nta bintu byanjye. Ushaka gukoresha, umva biriya mumuna mwaje mushaka muza kuneka mushaka kumfatisha umutego. Ni wowe Biriya byatsi muzishyira hariya mwe. Nawe ushaka kugira ngo umuntu. Uriya wari umutego. Ntabwo ari wowe. Ntabwo ari wowe wamuzanye ngo azaze kugusura. Ntabwo ndi Tugende, bugende, tugende. ntabwo ndi bugende. Ahubwo se Tugende, tugende. Nihe uri kumujyana? Njye ntabwo ngenda. Nihe uri kumujyana, papa? None se nanze Ndetse tujye mu nyine rugo rero. Mu rugo se ndetse uramujyana ako se? Ntabwo ndi bugende, ntabwo turi Ase bugende. papa, unywa agasembuye? Murumuna wawe ushaka kuzamungerekaho. Mwese Ibintu ni nimubana n'ubwa Simba yarabasanganye kugira ngo sabe n'imbabazi. Barabizi ko mubana, ntabwo Mwiyunge. nabyemera gusubirana nawe. Basigaye babana. Barabana. Bivuze ngo wari utunze abagore be babiri mu nzu imwe. Reka, ntabwo bibaho. Uriya musaza ntabwo yoroshye. Ntubyemere. None se njye ikibazo ndi kwibaza, uri kumubwira ngo mugende, uri kumubwira ngo mujye he? Tujye mu rugo mu mahoro, nta kibazo. Hanyuma se wowe ibyo watwaye biri hano, ubundi nta kuntu mwari kwegera ubuyobozi bakabagabanya, buri muntu agafata ibyo undi Ibyo ibye? bakubwira ni abanyamakuru, Nimba mushaka babikubwire, gutandukana babidusobanurire. se ubundi mwarasezeranye? Ntabwo nasezeranye nawe. Ni koco. Bivuze ngo muri aka kanya uri indaya ye. Ariko njye ntabwo uri indaya, ko narubyaye. Urugo wabyaramo inshuro ebyiri, se ngo uri indaya? Nese uko mwihanganye mukiri bato mukaba mwandavuye muri bakuru? Nawe mumbarize nawe. Ababa. Ibintu birimo ni ibicyo, tukajya mu rugo. Ko ndabagira ngo n'undi utwite wa gatatu. Narayigendanye. Ko ndabagira ngo utwite wa gatatu, ndetse uzarira abana batatu wenyine. Cyangwa ufite undi Simbizi mugore? uko Umva, hano hari umugabo bambwiye ushobora kuba mwamufitanye, ariko hano Nawe urabona adakinze. Wafushye none. Niko. Wowe naba Papa, wafushye. uba ari ugufuha. Weho ufite undi mugabo, bambwiye ko amakuru maze gufata ko hari undi mugabo usiga ubana nawe. None wabimenye, none wafushye, wamese nese nimba gushinze ubusambanyi, wameshe kamwe ibintu bikagenda Njye niwe neza, nemera. Papa. Ahubwo nibatemera nambwiza ukuri Byanyu rero bishoboka. biracanganye. Tugiye mu Ntiwamenya ngo ikibazo kiri he ubwo Nambabarire busambanyi tujye mu rugo. Urabuhakana? Nkamwe muri hano muduhuze nk'abantu, haze tujye mu rugo. Ariko none ibintu byo kurwana uretse ko mbonye warusha igiye kumukubita, wabonaga utari mu makosa. Ni ukumujyana mu rugo. Byaranzengereza akankuta, naho nigira akaza. Uyu ni umugore wanjye, ndamukunda, nta n'ikibazo kiba Ntabwo kinarimo. turi busubirane njye nawe. Kubera iki se? Ntabwo ndi Tugende. bubyemere. Babarira tujye mu Ntabwo rugo. mbyemera. Yawe. Tujye mu Nawe, rugo. Kameramani, turakora iki mwakabyarana? Ntabwo Reka rero ngereka mbagira inama, nimba munayumva simbizi, mwese muranduta pe, ariko byibura mwegere abayobozi, kandi n'undi uwo ari we wese umaze kumva ibibazo byanyu. Urareba namwe mumbwire. Ah, ba, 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 Ibintu ba. byose ukabisaba ukabijyana ahantu undi mugabo. Ndetse ubwo ubona uw'amaherezo ari ayahe? Nzaba njyenyine. Ubwo si ubwo ikintu agushinja cy'uko washatse undi mugabo, ubwo si cyo? Namwe mumbwire nk'abanyamakuru, namwe Nta mugabo mfite, ntabwo nzongera kubana nawe. Murumuna wanjye agihari, ntabwo nzongera kubana nawe. Kandi nawe kumwohereza iwabo ni wapi? Nawe byaramunaniye, ubwo ashaka kudutunga twembi, kandi ntabwo nabana Ariko se na murumuna wanjye. impamvu we, nimba nabyumvise neza, we nuko ntacyo yishinze, aravuga ati umwana nimba yaraje kugira ngo tufatanye, urumva iwanyu ngo rurakinga barindwi, abafasha iwanyu, urumva atari ubugiraneza bw'abakora cyangwa abagira ngo aprofitiremo. Nese aradufasha turi bangahe? Nafashe abana be, murumuna wanjye amwirukane ave mu rugo. Ndetse namwirukana akajya kuba indaya ku gasozi cyangwa akabobo, uzaba wungutse. Atabaho indaya y'umugabo wanjye, nawe azagenda ashaka. Mpaye inka. Wa mugore we, ibi bintu urukumva bibaho? Ubu urukumva ibintu uba mwifuriza? Wese Mwese ko ubu yifuza hariya mu rugo kumusengera. Biba bidutwaye kuko twari tubanye neza no mu mahoro. Nawe Ahangaha niho yifuza wemeye kuza kwitindika, ari ahantu ni byiza. Nzahaba njyenyine ntibigucanga, ugenda usanga umugore wawe. Umva rero. Ntabwo nanabyemera njye. Twagiye. Reka reka. None se ugiye ku kazi se? Njyewe ngiye kwikorera mu kazi kanjye nayo isanzwe nikoreramo. Rero namba baranze n'inyuma. Nese papa, ibintu byanyu Namwe byarangiye. mungire inama. Nibyo aya, urumva wowe ufite akadefo k'ubusambanyi Nta busambanyi buhari. Aya ngo ukunda imibonano, ngo ukunda gusambana. Reka reka. Papa. Uriya mugore niwe wigize akaraha. Nawe nta kindi kintu umushinja. None abaturanyi uburaya babashinza mwembi barababeshyera? None se hari na kamera bigeze bashyiraho ku buryo wenda byaba bigaragara ko wenda ibyo bintu naba mbirimo banshinja ikaza ikabinyereka? Ntabwo se ubwo wajya gusambana abantu bakaza bakagufata video koko, uretse kugora abantu? Ni uko avuga ibitariho. Biriho byamenyekana ko nta ibyo avuga byose, ubwo nta gaciro ku twabiha twebwe biriya. None ubu Kamera ihari, ibyo byagaragara ko ibintu umuriro bigaragara. Ubu hagiye gukurikiraho iki nyuma y'ibi byose rero, cyangwa nkawe nk'umugabo nicyo ugiye gukora? Igihe ikintu ngo gikurikiyeho ni uko yaza tugasubirana umubano twari dufitanye, agasubira mu rugo amahoro. Ubu se ko wavuze ko yisubire ku kazi, ubu mfite ubwoba ko umusanga ku muhanda wundi mukongera mukarwana. Yewe rwose ubona bivuyemo, nabaye mbiparitse, uretse kwishyira mu mutuzo, Nyagasani akari Niki gituma utajya mu bayobozi? Si uko wenda usanga hari ibirego byinshi byawe, uba utinya ko ahubwo bahita baguprofita cyane, ko ngo muri karitsiye ngo uteza umutekano muke? Njyewe nta bibazo nateza muri karitsiye. Nta bihari. Abo babivuga bose ni impuha zihari rwose, bazabanza bashishoze barebe ikikoresho ibyo umuntu avuga ibyo ari byo. Ah, baba, ubu hano hose ni ahanyu. Kamerama, bereka uno murima ukuntu ungana. Aho hose ni iwanyu? Uretse ku isi wigendera muzehe. None se ubu nakora iki? Wareka tukanaganira, mwana. Reba nawe rwose umbwire mu by'ukuri, umugore yamburanye iki? Reka tukanaganira. Yamburanye iki mu by'ukuri, nk'uko muri kubireba mwese mubireba? None hano ni ahanyu hose? Hose ureba. Ndetse iriya nzu abamo, kuvuze ko ari umugabo ngo babanamo, Iriya ni ukuvuga bihurira he? Ndetse urugabaniro ni hehe? Yubatswe. Uko amaye. Urabona ubu butaka ukuntu tugiye tugabana muri famille. Ubu hari ahantu inzu yarubatswe nk'iya famille, we aza kuyizamo. None se iriya nzu ni iyanyu? Iyi ngiyi ni ahantu ahakodesha, ariko ubutaka Mwebwe ubwo wowe ugarukira he se? Ni ukuvuga ngo ubutaka, urabona ko hano hameze do, reba akantu. Guki, okay, ahubwo uzi ko ni uko wenda inaha muhinga ibintu bisa. Urabona hano rero. Na ruguru yaho ndabona ari ibigori bibayo. Umuntu ashobora kujyana umurima umwe kandi aba ari imirima itandukanye. Dore ubu ni hano. Urugabano ni uru. Ugakomeza gutya, ugasubira inyuma hirya yawe ko haturutse gutya. Wa mugabo we rero, jya gushaka umugore wawe mwiyunge pe, ako ibintu byo kurwana mubireka. Uriya mugore rwose nazajye mu rugo, nta kibazo, amahoro, muduhuze mu mahoro abanyamakuru, nazajye mu rugo. Mayinka hey, iby'uru rugo ni iby'uru rugo rero. Oh, ye. Mva mbuze icyo ndenzaho, reka dukurikirane tumenye ukuntu bizagenda kuko birarenze kabisa. Bye.